Urajya hehe? Ntabwo ducika. Mereza, mereza we. Turebe ibintu muri kunkorera, turebe ibintu muri kunkorera, turebe ibintu muri kunkorera. Reka nitahire bwa. Ujya, ujya, ujya he? Garuka, garuka. Ukosore. Ujya he? Ukosore. Si wowe watwizaniye? Kosora, kosora. Si wowe watwizaniye? Wajyaga hehe? Wajyaga hehe? Guma hamwe, guma hamwe tubone. Uranawe. Nga mumbabarire. Imbabazi? Nta mbabazi, ntazo. Menera amazi wawe, meneraho amazi, meneraho amazi n'undi munsi. Guma hamwe. Uretse, uretse, Guma ariko hamwe. ni nga uretse nitahire ariko. Voma amazi we, voma amazi meza. Mwaramutse, mama Ariye. Mwaramutse. Mwaramutse. Yego. Ariyete ariyo? Ariyo. Nsize yitegura, ariko bagiye kujya gusenga, ubwo wagenda ukamureba. Siko nari nabyitayeho ko uyu munsi ari ku cyumweru. Okay. Reka ngende murebe. Ntaribi. Sawa. Sawa. Ariye. Karame. Siko kumbona uwo ntiyagire ikintu wibwira. Nk'uyu arajya he koko? Ndebere. Njye ntabwo nari nzi ko wakongera gukandagira muri uru rugo. None uraje nta n'isoni. Kubera iki? Ibintu wadukoreye se ntabwo ubizi? Wowe nanditse kariye, ndacyagukunda nuko. Oya. Twararangizanyije, nta kindi kintu tukivugana. Uramenye. Kanze mpamagare mukuru wanjye aza ndebere buraka, noneho ingeso yadukanye yo kuza dutereta turi babiri. Ese uramuhamagara umubwira iki? Mbabarira mbanze muzane. Ariye. Ariane! Cyo ngwino undebere, buraka yaje. Ngwine? Buraka yaje. Ako buraka agira ubwenge. Umva, reka ndagira agasume nze nkwereka. Gashyireho uze umundeberera. Ngo buraka ngo ari hehe? Dore nguyu ahagaze ku muryango. Ako buraka uzi ko nta bwenge agira, ari hehe? Dore nguyu. Ndebera wa muhungu. Ako nkawe umara iki muri uru rugo? Uramara iki ahangaha? Byaratuzengereje ngo aje Mana kunsaba we. imbabazi. None se Ntabwo numva ko nakongera kubona muri uru rugo. Uramara iki ahangaha? None se? None se, Njye none nari se nje iki? kureba Ariye. Oya, oya. Undebe, undebe iki? Oya. Ndebe, Bibi, ndebe. ntabwo tu Ngaho. Subira aho Munkosore, uvuye. munkosore. Ah! Ngo yaraje ngo Uretse gutereta. ariko. Urashaka iki? Urashaka iki mu Uretse, rugo? uretse. Njye nari nje kureba Ariyete. Ariye. Undebe, undebe Ariye iki? tumushakaho iki? Ariye. Ariye turamushakaho iki? Karibwo turi kukubaza. Nese wowe ubundi ikibazo cyawe. Uramujyana, umujyana he? Nanze. Wewe, wewe, Nanze. itonde. Oya. Itonde, itonde. Ngiye kuzajya. Amazi, amazi. Oya, oya, oya. Ah, hapana. Modoka y'inyana y'imbwa. Yifata. Turagukosora n'undi munsi. Ariye. Mukosore. Ah, shi. Uri kwigira amaki? Ariye. Reka Ariye, nkubwire. Nta mbabazi. Ariye. Gukosora. Ibintu Umva, n'undi mwigize mwebwe. munsi. Nta n'isoni. Tumenye. Reka nkubwire. Eh? Ubu Uvuga, ubu uvuga ubu iki? nkuyemo ijisho, ubu umwana twabyaranye. Oya! Najya mubwira ko ari Nishyuza kuba narabyaranye nawe. Ubu najya mubwira ko Nkawe. ari nyina wankuyemo ijisho. Umuhungu nkawe w'imbwa. Nta n'isoni. Nta soni. Twanabikuramo. Nzanira amazi, nzanira amazi. Kazane na ka Nzanira gasenda amazi. tubyemeze. Bwa basi reka. Na ka gasenda reka kaze. Bwa Voma basi. amazi. Nakwiyongere. Ariya wambabariye. Voma amazi, voma amazi. Wambabariye. Ah, ntuzongere. Ubu koko umwana wacu Ubu aza. koko ubu iki? Mereza hano. Mereza hano, inyana y'imbwa n'izo. Reka mbabwire, reka Uvuga, nkubwire. uvuga iki? Uvuga, uvuga iki? Aho nta n'umwanya dufite wo kuvuga. Wambabariye. Mubabarire iki? Nishyuza kuba narabyaranye Umva, n'umuhungu nkawe. Meneraho amazi. Meneraho amazi n'undi munsi ntuzongere kumenyera. Reka nkwereke. Unyereke, unyereke iki? Uko muri iwanyu. Wamaheruwe ni nawe. Amaheru nawe, amaheru aya. Nkubitira. Meneraho amazi. Reka nkwereke. Turebe ibintu munkoreye. Ibiki? Reka nkwereke. Reka nkwereke, utwereke. Urajya Uretse, hehe? uretse, reka Iki? Ntabwo ducika. Mereza, mereza we. Turebe ibintu muri. Nitahire ba. Utaha, utaha, ujya he? Garuka, garuka. Utaha, Ukosore. Ujya he? Ukosore. Si wowe watwizaniye. Kosora, kosora. Si wowe watwizaniye. Wajyaga hehe? Wajyaga. Reka nkwereke. Ujya he? Garuka hano, garuka hano. Atagucika. Reka nkwereke. Atagucika. Ah, icara Ureba hasi. ko muri iwanyu. Atagucika. Ugenda ujya he? Guma hamwe, guma hamwe tubone. Uranaho. Ngaha mumbabarire. Imbabazi? Nta mbabazi, ntazo. Vomera amazi. Ah, guma hamwe. Uretse, Guma uretse, ariko hamwe. ni ngaha, uretse ibitahira. Voma amazi Ubu. meza, voma amazi meza meza. Akira. Ubu ngubu Ubu ngubu iki? Igenda indabo Iyo muri. dora yihane, yihane. Ariko abakobwa muri iki mwagiye mutuza? Abakobwa barangije ni ukuri, ngandebera ku Mwagiye bintu mutuza, urugo bankoreye. rukwiye amasengesho. Mama, si uyu muhungu uzi. Uretse Mwatuje, ngareka mwatuje, nitahire, sibyo? mwatuje. Uretse wambabariye Muhave, nkitahire. muhave, muhave. Aya n'abandi munsi. Muhave, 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 muhave bana. Ariko se mama, Muze. nkuriya burasa koko, ibintu yadukoreye ntabwo ubizi. Ariko se Oya, yaraduhemukiye, mwihangane si basi, subizi. mwihangane. Oya, mutuze, mutuze, mwihangane. Ntabwo twatuza. Oya, mutuze. Ahubwo wowe Ntabwo uraduhemukira. bizongera, ntabwo Uraduhemukira bizongera. tukamukosora. Oya, oya. Ese bana, biriya bintu mwakoraga ni ibiki? Inda yabateye abo bana ko nzabarera, mwari muri mu biki koko, ko mwari kwica umuntu? Ahubwo buriya uraduhemukiye. Twari kumukosora ku buryo buri mukobwa wese yajya amubona agahita amubonamo ikimenyetso. Oya, ntabwo ari byiza. Ariko mama, iyo utureka koko. Oya, ntabwo ari byiza, mwari kwica umuntu kandi ntabwo ari byiza. Mutuze, abana rwose nzabarera. Hari ikibazo gihari? None nubarera akagenda n'ahandi? Nzabarera, nta kibazo, nta kibazo rwose. Oya, uraduhemukiye, ibintu ukoze rwose wapi. Twari kumukosora ku buryo buri mukobwa wese yajya amubona akahita avuga ati kabisa. Sinwari kumwica koko. Ako Reba mama. ukuntu mwamugize nuko. Ako mama, uriya muntu agize amahirwe. Iyo utaza ngaho ari wowe umukiza, mama, ni ukuri ko Imana ari gusanga. Hoya, hoya, mujye mwihangana, mutuze bana banjye. Oya, mama, rwose. Ndabakunda. Inda yabateye abo bana nzabarera rwose, nta kibazo, mfite ubushobozi. Oya, uriya muhungu mama, nawe. Mwamwica, mwamwica. Iyo umureka mama, ni wowe mutabaye. Iyo uza, iyo ureka kuza. Akijijwe Mama, n'amasengesho. Amasengesho wari ugiye gusenga rwose niyo amukijije. Oya, bana. Njyewe Ajya koza uriya gahunda muhungu nari nayifashe. azagushimire, azagushimire Bana, kabisa. ndabakunda, Agize, ugize ndabakunda, neza. Mujye mwihangana, mutuze, uriya muhungu mumureke. None wishimiye ko tuzajya duhora tuzana abana? Oya, oya, ntabwo ari Ngaho anteye inda, agiye gutereta mushiki wanjye. Ako mama, uri kumva ibyo bintu ari byo? Ntabwo ari byiza, ariko nimutuze. Gusa uriya muhungu ubona atari imbwa. Iyo ureka byura tukamukosora, tukamuha isomo. Twari kumwambika ububwa bwiwe ku gahanga ku buryo atazongera kudutinya. Uzabarera birumvikana, ariko ntabwo ari ngombwa ngo ajye ahora ngo aterete abakobwa. Santeye inda uyu nguyu, si tuva indi imwe, ubu se namuteye indi byagenda gute? Icyo ni ikibazo pe, ariko ndabakunda, mujye mutuza. Cyakora mama, ndakubaha pe, ndakubaha. Gusa uriya muhungu agize amahirwe, ni wowe umukijije. Hagiye umunsi umwe tuzahura. Agizwe nawe. Umunsi umwe tuzahura mama, umunsi umwe tuzahura mutari Mutuze, kumwe. bana banjye, mutuze. Wagira ngo nta nawe mujya kibazo. munahuza. Oya, bana banjye, mutuze, mutuze. Mujya munahuza. Oya, mwihangane basi, mwihangane bana banjye, ndabakunda. Uriya muhungu agira amahirwe mubuze. Cyakoze kamubwire ariye mama yubahwe, uriya muhungu rero ngiye kumukorera, nawe ngiye kumukosora ku buryo n'undi munsi. Ngeze bari kundusha. Umva, Ntabwo ngiye uzi agahinda koga, ariko uriya mama anteye. muhungu arambabaje. Gusa ajya akora azajya ashimira. Anteye agahinda mu mutima wanjye. Twoge, twoge. Reka twiyongere, ntari hari igihe azagaruka. Azagaruka, azatubona. Ngaho re, ariko se nkawe bro, ubwo bimeze bite kuri aya manywa ameze gutya? Ubwo ni gute unyagiwe? Mbwira. Ntanyagirwa se wowe uzi ahantu abagabo bajya bakanyagirwa wowe? Kubona Ntaho abantu namenya. bagenda, wowe wari wabona? Zibura se wakihanganye ukajya mu nzu, ukajya guhindura imyenda ukayikuramo. Birakureba se? Ni wowe wanyagiwe? Aha, mbabarira byibuze byo kuba ngo nanjye ku manywa y'ihangu guhera mu gitondo nta mvura yaguye, ariko reba ukuntu umeze. Sinakubujije kujya mu bakobwa guhera kera igihe nahereye nkubuze. Abakobwa ubundi wowe ubazanye gute? Abakobwa ndabizi, urabahoramo guhera mu gitondo. Umva, reka nkwereke, urebe, urebe wagiye guteka. Ihangane iyo ugenda ukuremo iyo myenda, guteka n'ubundi Ese ndajyayo. abakobwa ubazanye gute nge? Ndabizi, nta kindi waba wabyukiyemo atari abakobwa erega wowe. Nese wambabare basi ukajya guteka, basi nge ntiyumuke. Guteka ndajyayo, ariko ihangane ugende ukuremo ibyo bintu byitose uwo mukandi ngira ubugora ngo ngiye kwa muganga, ari njye ukwikorera nkujyana kwa muganga, ari njyewe ugora buri munsi. Genda ukuremo, hanyuma uze wicare wamaze gukuramo ibyo bintu. Basi mbabare, wambabare ukajya guteka, sibyo? Ukansigira amahoro yawe. Aha, gumana ayo mahoro yawe, reka ngende nkwihorere. Komeza uyagumane rwose. Genda nyine. Nagiye. Abakobwa se gakobwa mana b'amahera, ariko nanjye ariyete nimufate. Nzi icyo.